Mada, ubundi wabaye noneho mu buriri usigaye umpa nabi, noneho ugasigaye karananutse, ugasigaye kangana nk'akanyere. Ubundi ntabwo busigaye ufite. Nananuka se urampahira? Sister yawe Kigugu banteye kugira ahantu hose bakansereza ngo ndananutse. Umva nkubwire ngo ndakwiyamye ngo mbibutse. Ndavuze ngo ziba aho ngaho, ngo usigaye urwaye sida. Iyo sida wayikuyeho wa mugore? Mwabona isudika ryawe na turiya duhungu, ntabwo wabura gukura iyo sida. Si wowe wayinteye. Gaterwa amacumu mu nda agahambira. Umva, yo ntakoroza se ubundi wari kumera gutya? Iriya nigira inka naguhaye ntabwo ari sida. Oma, njyewe ibyo ngibyo ndabirambiwe. Unyoroza sida ngo nigire unyoroza. Umva, nikagira inka wowe, ndakumva arata amatire, ureke kabi. Ubundi we narakubwiye ni fata gira inka wowe. Ngo ninde barabikora ngo Matilda? Korotirita, Korotirita, hagarara nkubwire. Umbwire iki sema? Ego koma. Kuraho neza? Yego, ndaho, wowe se? Nanjye ndaho, ndakomeye. Amaye nka data, warabuze. Ariko se ubwo naburiye hehe we? Sha, narakubuze. Umva, ahantu hose nacaga nshaka ko nkubona. Kagira inkuru, ufite story cyangwa? Ehehe, umva amakuru ngufitiye. Ejo bundi Patrick yifata mpobe antera inda tutaryama. Ngaho da, mbese bayitera umuntu batarya? Ewe kuko nase uri kumva ari prank? Ibyo ntabwo nabyemera. Iyi nda bayigutera iyo mwaryamanye. Ntabwo twigeze turyamana, ubu ngubu byahuye. Hey, urasetsa uko mana yanjye, ndumva ari agahumamunwa. Si agahomamunwa kuko yayihe tutanaryamanye hariya ku muhanda, rwose ku muhanda. Umva, ntabwo byagakwiye kuntunga. Uzi ko ejo bundi Omar yagize atya akantera sida tutaryamanye? Oya se. Ni ukuri pe. Ubu niho ndi kwerekeza njya kumureba, ahubwo se ubu ndamusangayo? Ngo yaguteye sida, ubu uri kuyigendana ahantu hose. Wabuze ubwenge pe! Ndakwigendana nagiye kumureba, ese ubu ndamusangayo we? Yo, nanjye nizo nzira ndi kunyura ahubwo. Tumanuke tujye kureba, twerekeze tujye kureba Ariko aho baranyumva ra? Umva, fata gira inka. Yewe. Uri kubona nagashatse. Ariko se uko banyikije bari hehe? Kangana nk'urushinge. Umva, yo nakoroza. Kwigira imbere ra, nkareba ko mubona. Umva, fata gira inka wowe, fata amatuba. Aho neza oma, muri aho mumeze neza mu rugo? Iminsi myinshi. Yego mama, umandireba neza, urampobera ukahita wirangiriza. Erega nanjye sinjye buriya, iyi ni irari ryinshi riguteye irari. Tukakubona nyagasani, ibyina n'ibireke ntarareba. Ubuze ko madamu wamubonye agahita yirukanka, ubu bintu arabizi we. Rwose kamubwiye pe, ndumva n'ubu ngubu adatwihiriye igitanda cyatsi rwose. Yewe, madamu wawe aragowe mani, zarakufasha mu madini aho. Wamubonye agira atya amwoherezanya. Niko oma, wowe utinyuka umpobere nurangiza unyanduze se? Core ngo yayiguteye wumuhobeye, utambwira ko nanjye uyinyanduje kuko umuhobeye gusa. Ngaho naramuhobeye, nzi ko ari imikino, none wahise wanura na sida. Manza sida yanjye ari icyago pe. Ngaho ko mbona se umusore mutoya ni wowe ufite sida kuri urwo rwego, ku buryo uhobera umuntu ugahita uyimwara? Ariko urabizi, iki gihugu kugira kigumye cyanduza abakobwa sida n'ukuntu bakunda guhoberana. Reka tukwereke icyo tugiye kubikora. Usigaye.